ndabasuje mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha ino mwanya tubagezaho amakuru mu rurimi rw'ikinyarwanda akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira kuri uyu wa gatatu abantu 21 barimo Paul Rusesabagina bagejejwe imbere y'urukiko mu rubanza baregwamo ibyaha bifitanye isano n'iterabwoba maze Rusesabagina ahakana ko ari umunyarwanda naho mu karere ka Rubavu abaturage baratabariza umuturage wakubiswe na gitifu umurenge ndetse n'imodoka y'umuturage bakayimenagura hanze y'u Rwanda turaza kunyarukira muri Nigeria aho muri leta ya Nigeria abantu bitwaje intwaro bateye ishuri ry'abahungu biga babayo bashimuta bamwe muri bo hamwe n'abakozi b'ishuri naho ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ku isi OMS yihanangirije ibihugu bitandatu bya Afrika gukurikirana ikibazo cy'icyorezo cya Ebola. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola ni kumwe na Jeff Nyonzima ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Munyemerere duhere kuri iyi nkuru aho kuri uyu wa gatatu tariki ya 17 Gashyantare 2021 abantu 21 barimo Paul Rusesabagina, Sabimana Kariste Sankara n'abandi bagejejwe imbere y'urukiko mu rubanza baregwamo ibyaha bifitanye isano n'iterabwoba. Ahagana 2:15 nibwo abaregwa bageze ku rukiko rw'ikirenga ruri ku Kimihurura aho iriburanisha ryabereye. Rusesabagina yongeye kuvuga ko atari umunyarwanda abajijwe niba umwirondoro wasomwa ari uwe yahise abihakana. We yagize ati ndabisubiramo ku nshuro ya gatanu yewe sindi umunyarwanda ndi umubiligi. Abajijwe niba yemera ibyaha yagize ati ibyaha byose nibyo ndetse muri uru rubanza kandi mu baregwa uko ari 21 harimo umugore umwe uyu witwa Mukanduti Angelina wahoze hari umugenzuzi w'uburezi muri Nyarugenge niwe mugore rukumbi uri muri dosiye y'abareganwa hamwe na Paul Rusesabagina. Uyu mukecuru yatahutse kuwa 21 kuboza umwaka 2019 ava mu mashyamba ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho yari kumwe n'abarwanyi bo mu mutwe wa FDLR aho bashyikirijwe u Rwanda. Ikindi cyabaye muri iri buranisha abaregera indishyi nabo batanze ikirego muri uru rubanza ndetse uru rubanza rwa Paul Rusesabagina rwitabiriwe n'abantu batandukanye barimo n'abadiplomate bahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda. Rusesabagina yatangiye avuga ko afite inzitizi zituma urubanza rutatangira. Ati njye nk'umubiligi waje nshimuswe nabonaga urukiko rudafite ubushobozi bwo kumburanisha umwavuka wanjye yabisobanura amagambo arambuye. Maitre Gatera Gashabana yagize ati twasabaga ko ikirego gitakwakirwa hashingiwe ku iburabubasha ry'urukiko rw'urugereko rwihariye rw'urukiko ruburanisha ibya mpuzamahanga. Gatera yavuze ko Paul Rusesabagina yafatiwe i Kigali kuwa 28 Kanama 2020 atangira gukurikiranwa. Rusesabagina avuze ko ubushinjacyaha bw'u Rwanda bwasabye ubwubiligi kumwohereza ngo ariko ntibabyemera. Yagize ati ubwo urubanza rwategurwaga nibwo nakorewe icyo nise gushimuta. Icyo gushimuta nacyo ni icyaha kandi ntabwo gisimbuzwa ikindi. Kuri ubu urubanza rurakomeje. Umwanzuro uri buze gufatwa muri uru rubanza muraza kurukurikira mu makuru yacu adaha. Tukomeje n'amakuru twabateguriye mu karere ka Rusizi. Abagore bagize itsinda Dutera Imbere Kamembe barashimira leta yabatekerejeho ikabaha nkunganire ibafasha kwizamura ndetse no guhangana n'ingaruka zatewe n'icyorezo cya COVID-19 aho ngo zatumye ubucuruzi bakoreraga mu gihugu cya Congo buhagarara. Inkuru irambuye na Imana Irankunda Jean Paul. Turi mu murenge wa Kamembe mu kagari ka Ruganda twasuye itsinda ry'abagore bagize itsinda Dutera Imbere Kamembe. Aba badamu tubasanze bakora imirimo igiye itandukanye iri mu bwizigame aho buri muntu ashobora kwizigama ingoboka bitewe n'amafaranga afite yewe bagatanga n'umugabane kuva ku mafaranga 500 umugabane umwe ukaba uhagaze amafaranga 500 yewe akaba atarenze imigabane 5 aho byibuze ubwo ibingana n'ibihumbi 2500. Aba badamu bavuga ko bagize amahirwe bakagobokwa na Dutera Imbere ONG aho bakoraga ubucuruzi bwambukiranya imipaka ariko COVID ikaza kubavangira igasya itanzitse. Muri aka kanya tubasanze ahangaha baratubwira byinshi bigiye bitandukanye uko bakoraga mbere yewe n'uburyo kuri ubu ngubu bimeze. Ubucuruzi bwacu tubukora mbere ya COVID byagendaga neza kutwambukaga mu buryo butatugoye.
tugacuruza tugagaruka tugataha tugakemura ibibazo byo mu ngo zacu ariko covid ahiziye zatugendekeye nabi cyane igishoro twaye dufite turakirya dusigara muri make nta kintu rwose dufite cyo gukora ariko tuza kugira amahirwe dutera imbere iraza iradufashamo yumvise ibibazo dufite baduha ubwunganizi kugira ngo tubashe kongera kureba ko hari icyo twabasha gukora hagataha rero inkunga barayiduhaye ariko mu kuyiduha n'ubundi dusanga n'ubundi inzira zitari nyabagendwa nakoraga ubucuruzi bwambukiranya imipaka naranguraga imboga intoryi n'imboga zimbwija ibintu bijyanye n'imboga nkabijyana muri Congo nuko ariko aho covid itangiriye nyine ntitwaba tukigendayo nuko igishoro twari dufite turakirira bavuga ko amafaranga bahawe kubera ko imipaka ifunze batabasha kuyabyaza umusaruro uko byakagombye ariko bizera neza ko mu gihe imipaka yabifunguye ubucuruzi bwabo bwakongera bugatera imbere twaganire nabo badamu bagira uko batubwira tugize imana imana yadutabara tubona inyunganizi n'ubundi barabateye amafaranga ntituzayakura aho twayabitse tujye tuyaguza umuntu ukeneye gucuruza acuruze ariko yabone icyo yagaburira abana cyakora hari igihe tujya twishyira hamwe tukabyohereza hakurya duke duke ariko atari kumwe twajyaga tubijyana kera nyine twaratangiye tumaze gutangira byajya bigerayo ntibize neza amafaranga akabura nishimiye ko abana bajya batarara inzara iyo nje ahangaha nimba ngejejemo nk'ibihumbi byanjye icumi naza kurira ababyeyi nkabona bambaye nka 50 nkayazunguzayo najunguje nkabona abana babonye kawunga numva binshimishije cyane bavuga ati dutere imbere burya n'umuryango mwiza cyane yakoresha cyane nk'uko twajyanaga hakurya ubona ko hakurya twaranguraga ibintu tukabijyanayo tukabigurisha tukagaruka ariko hano mu gihugu kubera n'ibibazo bihari nyine bya covid naho ubucuruzi ntibuba bugenda neza dukoresha make makeya ajyanye n'uko tubona ubucuruzi bumeze akabasha kutubyarira utunyungu dukeya umuyobozi w'itsinda dutera imbere Kamembe Madame Nyiransabimana Saverina yagarutse kuko mbere bakoraga naho ubu ngubu bageze hari uburyo twari dufite amafaranga make dukoresha amafaranga 200 y'umugabane kuri buri muntu ariko aho baduhereye inkunganire twazamuye umugabane uva ku mafaranga 500 kugera ku 2500 bitewe n'uburyo umuntu ashobora kwizigama n'imbaragazi twatanze inguzanyo twatanze inguzanyo za 1,270,000 n'amafaranga 400 aho ayo mafaranga tuyaguza yunguke ayo dufite kuri konti kugeza ubu duhagaze aha hatagiye hayo twizigamye uyu munsi wa none ni 932,780 ayo twari twahawe yankunganire yari amafaranga 1,107,000 ubu tumaze kugera muri 2,203,000 n'amafaranga 180,000 bityo bituma ayo mafaranga agomeza gusirikira mu banyamuryango ufite ikibazo cy'igishoro gike akaza akabivuga buri wa kane turaguza n'ubu tugiye kuguza noneho tukamwongerera yishyuye ayo yari afite murakoze twe tubona bigenda neza ahari nitugirirwa ubuntu iyi covid ikarangira imipaka yacu igakingu ikongera igafungura nk'uko badutekerejeho leta y'ubumwe ikatugirira neza ikatwibuka ikamenya ko hari abagore hariya mu cyaro baciriritse bakora uturimo dutoya ariko tubyara inyungu dutera imbere yatubaye hafi ikadukurikirana kugira ngo tujye tubasha gukoresha aya mafaranga tuyabyaza inyungu avuga kuri ibi yavuze ko bagerageza kugenda bunguka yewe bakarushaho kugenda naho ubwabo nk'abagore biteza imbere mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Rusizi mu murenge wa Kamembe ndi Imanira Jean Paul
arakoze mugenzi wacu Imanira Nkunda Jean Paul. Mu yandi makuru twabateguriye, abaturage batuye mu murenge wa Cyanza rwe mu karere ka Rubavu baratabariza umuturage witwa Twizera Imana Anastase. Uyu ngo wakubiswe ku itariki ya 12 z'uku kwezi kwa kabiri, akubiswe na gitifu umurenge bafatanyije na chairman ndetse n'umukuru w'umudugudu. Ngo aho ni modoka y'uyu muturage bayimenaguye. Tayiro Valence Papi yavuganye n'umwe mu baturage bari bahari uwo munsi. Yasigaye ari gutitira utore baramubangatura bamujyana ku bitaro. Nizo nabonye. Ubusanzwe mubanye mute na gitifu wa Cyanzarwe? Na nikibazo uretse kari uyu wo yari yatangiye bombi, ariko bari basa n'umuntu uwo bari kugambanira. Nozikata ko batagiye cyangwa ngo bavuga ati kuri iyo modoka mu nzira, ahubwo bagashoka bari kuvuga ati mereza ibyango. Bamukubise nk'igihe kingana iki? Ego bahereza kumi saa moya, umva saa kumi na ziri hari gusa saa yine. Bakimukubita? Bagihuragura. Bamukubitishaga iki? Ingoni. Ariko magorori yakubitishaga inji n'imigeri, n'uwo mufande akubita inji n'imigeri, uwo mudugudu akubitisha inkoni. Ariko gitifu ono yarara aho ngaho abashigikiye manza yarara abapampebe. Inkuru ku buryo burambuye muraza kuyikurikira mu makuru yacu ataha. Bamwe mu baturage batuye mu mudugudu w'Amahoro mu murenge wa Gatengaho ni mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali baratabaza ngo nyuma yaho umwe mu baturanyi babo abafungiye umuhanda banyuragamo ngo akanaca amatiyo abagezaho amazi. Remingabo Nziza yaduteguriye inkuru ku buryo burambuye. Bamwe mu baturage batuye mu karere ka Kicukiro umurenge wa Gatenga umudugudu w'Amahoro baratabaza nyuma y'uko umuturanyi wabo abafungiye umuhanda ndetse akabacira n'imiyoboro y'amazi yajyanaga amazi mu ngo zabo yitwaje igitugu nk'uko aba baturage babivuga. Reka igikorwa cy'inyuma ya korotire ye agakomeza imyubakire ye, hanyuma aha abashinzwe inzego z'ubutaka akaribo baza kumuhabwa uburenganzira. Nyine rero kubera ko ntabwo navuga ngo hari ibyo yatanze simbizi, kubera ko atwaze igitugu yaje aracukura abibona badakurikiza inshingano bafite ngo bakemure ibibazo babikemurira abaturage bashinzwe. Nahatuye kuva kera rwose, kuva muri 98. Nta muntu wari bwaze ngo atushyireho ibintu by'igitugu uko twari mu mudugudu twumvikanaga. Yewe n'abagiye bahimuka twarumvikanaga rwose. None turasaba ko leta mwatuvugira kuri leta ikaza ikaturenganura ikagerageza kubwira uyu muturage rwose akatworohera. Buriya wenda ni uko abona afite ubushobozi ku buryo yajya hirya no hino akatugura. Njye mbona ari yo mpamvu uyu mugabo yaje yubaka yadusanze adusanga aho yaguze yaraturengereye, kandi aje afite amatwara maremare uburyo yaturengereye ubu baguze icyemezo cy'intunza cy'ubutaka yarakirengereye. Twapima metero usanga yarazirengereye. Musanze yarazirengereye. None ubuyobozi bwo bwakoze ntacyo byakoze, batubwiye ngo bazadusubiza. Ikibazo dufite turasaba kurenganurwa, kuko umuntu wa mbere wubatse aha ngaha yubakishije imiyenzi, yubaka korotire agurisha uwitwa John ashyiraho korotire y'amatafari. Mu bigaragara umuntu wese umuturage wese azi ko yubaka korotire adasize metero inyuma y'umuhanda. Ibyo noneho niba we abyemerewe nk'uko abivuga. Abe 2013 hari nibwo Gahigi John yubatse korotire aha hose arahasiga, hanyuma yaje kugurisha n'uhafite ari we w'uyu witwa Ishimwe Breze muri 2018 amaze kugura. Ndibuka ko yageze yadusaba ngo tumuhereze parikingi ngo tumuhe inzira, ashaka ko ririya rembo ngo rivaho, rirembo ryacu ngo rikavaho tukahamuha ngo akabona aho azajya aparika amamodoka ye bitewe n'inyubako yashakaga kubaka. Ibyo bishakaga gute mwemere kujya mugira neza? Simbizi, ibyo sinzi uko byagenze. Twaramubwiye tuti ntabwo bishoboka kuko natwe niyo nzira dufite urabibona. Ubwo ibyo byaje kuvaho mu mwaka ushize,
nibwo yatangiye kubaka mu mpera z'ukwa 10 nibwo yatangiye gucukura ha mu muhanda ndibuka ko yabanje gucukura ageza aha rwose ku buryo nkeka ko na moto ebyiri zitahanyura aho yari yasize nibwo twamubazaga ibyo ari byo Breza akagira ati jyewe ubu butaka bwose ni ubwanjye bakomeza basaba ko nabo bakagombye kuba bahabwa imyanzuro y'urukiko bakanavuga ko bababajwe no kuba kuri ubu nta mazi bafite bagasaba ko bakagombye kuba bakorerwa imiyoboro y'amazi yaciwe n'uyu mukiri ntabwo tubizi ahubwo natwe byaradutunguye none se niba mbere yaho yarasabaga inzira nyuma yaho akaza kuvuga ati nyifite mu muhanda Sinzi cyaje kubimutera nyine urasaba ko uyu muntu guhera ku nzego twashyikirije ikibazo baduhuye umwanzuro ugaragaza ko ubu butaka ari ubwe ubwo muhanda ko tuwambuwe twebwe abaturage aya mazi atangiye kuba yameneka kuva mu gitondo kugeza ubu ngo bimeze ubu baracyameneka mwebwe mu ngo zanyu twebwe nta mazi dufite nta mazi dufite yewe namwibarije nti ubu umwanzuro ayo abantu baburanye ari babiri umwanzuro uhabwa umwe aratinyuka arambwira ngo umwanzuro nawe uhawe na Gitifu w'umurenge umuhamagara arambwira ngo ari mu nama kugeza ubu rero nta mwanzuro dufite uhari n'uwo gitugu kubw'aya mazi kugeza ubu twabuze amazi kuko ntadutuyeho nawe urabyibonera nuko reba nk'ubu ngo arashaka kwimura aya matiyo ayageze mu muhanda hariya ayakuye aho yari ari kuva muri 2000 ubwo rero ibyo bintu biratubabaje cyane natwe iyo waca aya matiyo byenda nuko aturusha ubushobozi ubwo bushobozi rero imbere y'abaturage twebwe abaturage ntabwo bidushimishije kubona amazi agenda gutya ntibidushimishije bayabuze none abandi barabo barayamena bose bagaragaza ko ari ikosa rihari ari ugutegereza ko azagaragaza ibimenyetso bigaragaza ko ubutaka ari ubwe bw'inyuma rupa bw'umuhanda ntabwo twakimenya ariko njye mbona ari nk'agasuzuguro yitwaje icyo ari cyo njye niko mbibona mbona ko yitwaje icyo ari cyo agasuzugura abaturanyi kandi njye mu by'ukuri nzi ko umuturanyi ari ikintu gikomeye twasabaga ko byibura iyo myanzuro yafatwa natwe duha bakaduha umwanzuro ubuyobozi bwafashe mu gihe tutarawubona nibwo twakatiwe amazi twahamagaye ubuyobozi batubwira ko bo bafashe imyanzuro bazaduha bazabafashe barebye ibihabera ariko bazatugezaho umwanzuro ubwo twateguraga inkuru tukaba twavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Gatenga aradutsembera ku kijyanye no kuba twamufata amajwi cyangwa amashusho kuri iki kibazo ukurikije ibivugwa n'aba baturage ndetse n'ibyo twabonye ubwo uyu munyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Gatenga yavuganaga kuri telefoni n'uyu rwiyemezamirimo ntawatinya kuvuga ko aba baturage barimo kurengana mukomeje gukurikira amakuru hano kuri BTN TV umuturage witwa Rustayisire Jean de Dieu uyutuye mu karere ka Gasabo murenge wa Kinyinya mu kagari ka Kagugu aratabaza ngo ni nyuma yaho amaze imyaka igera kuri 6 inzu ye yaratejwe cyamunara n'umugore batasezeranye ngo none kuri ubu akaba ari gusiragizwa buranye n'umugore mu rukiko ngo twabanye mu buryo butemewe n'amategeko tutarashingiwe ariko hari umutungo hari inzu twabanagamo mu buranyiza yakundaga mu rukiko ashaka ko twagabana iyo nzu hanyuma iyo nzu rukiko rutegeka ko tuzayigabana ku buryo bungana mu gihe rero cyo kurangiza urwo rubanza natunguwe no kwirukanwa bambwira ko urubanza rwarangijwe njyewe nafite aho kuba iryo gabana ntiryabaye kugira ngo numve ko banyamurira ikibazo hanyuma avuga ko tutaguze kuko ngo yaguze na leta kugeza ubu rero nkibaza iyo leta nimba ari deni nari nyifitiye bikanyobera nkibaza se nimba koko iyo leta ishobora kuza ikanyirukana itanyeretse aho ngomba kujya kuba nkumva ibyo bintu bidashoboka nkaba nifuza rero ko mwankorera ubuvugizi kuko nararenganye kuri iyo cyamunara nubwo bavuga ngo yarabaye kuko ntabwo yari ngombwa kuko urukiko rwe rwategetse ko tuzagabana umutungo w'abantu babiri umugore n'umugabo nta deni nari mfite rero cyamunara bayizanye mu buryo bw'uburiganya kugira ngo banyanganye umutungo wanyu nari umwe n'amakuru yayo narayavuze kugeza na n'ubu ngubu umwambwira ibyo ndakambwira ibye umuhesha w'inkiko wayikoze arafunze baramwirukanye njye nkibaza amakuru y'iyo cyamunara bikanyobera nanagiye ku rugaga rwabo kugira ngo bandenganure bamfashe guhura nawe bambwira ko bamwirukanye badashobora kumukurikirana ubuyobozi bw'umurenge ni ukumeshaho kuba kuko ubu ngubu narenganye simfite aho kuba ndandagaye n'abana kandi ntari nkwiye
niteguye kuba mba hanze. Muyandi makuru ari kuvugwa no mu gihugu cy'u Rwanda ku munsi w'ejo Ministeri y'ubuzima yatangaje ko mu masaha 24 yashize abantu 350 bari barwaye icyorezo cya COVID-19 bagikize mu gihe abo kimaze guhitana biyongereyeho umwe. Itangazo Minisante yashyize hanze ejo kuwa kabiri igaragaza ko hafashwe ibipimo 4814 hakabonekamo abantu 110 aba basanganywe icyorezo cya COVID-19. Muri aba bantu bashya banduye habenshi basanzwe mu mujyi wa Kigali aho habonetse 31, Nyamagabe haboneka 19, Karongi 18, Kayonza abarwayi 7, Nyaruguru 7, Ngororero abarwayi 6, Rubavu 5, Huye 4, Ngoma 4, ni mu gihe mu karere ka Kamonyi na Rusizi hagiye hakurwa abarwayi 3, naho mu karere ka Gisagara hakuwe 2, Bugesera hakurwa 2, Gicumbi hakurwa abarwayi 2, Muhanga abarwayi 2, Nyagatare abarwayi 2, Ruhango abarwayi 2, ni mu gihe mu karere ka Gakenye hakuwe umurwayi umwe. Kugeza uyu munsi abandura bari ku kigero cya 2.3%, ni mu gihe abakira bageze kuri 87.9%, naho abahitanwa na COVID-19 mu Rwanda bageze kuri 1.3%. Kugeza kuri uyu wa gatatu mu Rwanda amaze gufatwa ibipimo bigera ku 955 n'ibipimo 383, harimo abantu 17594 bamaze kwandura COVID-19, ni mu gihe abamaze gukira ari 15475. Imibare ya Minisiteri y'Ubuzima igaragaza ko abakirwaye ari 1879, naho abamaze gupfa bose ni 240, mu gihe abakirembye ari 12. Dukomeze twirinde COVID-19. Mubyeyi, nuramuka ugize umugisha wo kubyara, uyangayika wibaza aho uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana wawe kuva ari uruhinja kugeza akuze. Iturize maze ubihahire muri Iturize Ubeho Shop. Iryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, renjete, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza akuze. Muri Iturize Ubeho Shop kandi tuzanagura ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya Iturize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buhisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro 3 z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya 2 mu muryango wa S80 ateganye na La Galette, ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemi irakangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Waruzi kwa tumiza smartphone ya gahebuzo muri Tecno Yes Phone tukai kugeza hiwawe. Hamagara 0788 21 13 25 utumizi yawe tuyikugeza mukanya nkako guhumbya. Ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premier ikesha amafoto kubwa megapixel 64, ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion, ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose, RAM y'amajiga 8 na Android ya 10. Tunagufitiye izindi nka Come on 15 na Come on 15 Premier, Sparks 5 na Sparks 5 Pro, Pouvoir 4 ibika umuriro iminsi ine yose n'izindi nyinshi. Tugushyirira amatifirisi na aplikasiyo zose hifashishijwe imashini yabugenewe, tukanaguha garanti y'amezi 13. Uguze wese tumuha interineti y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye. Wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza, ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone, na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center. Tu
Mama sa, nukuri na urubanza rwagutsinda. Siwe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, nihaburemo ikirungo asante kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu butika atandukanye. Ikirungo asante ni Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa izingingo, kuko aba bahanga bazihanga murabifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube, twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyi ngiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga www.nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788 4049664. Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Kaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tugiye guhera mu gihugu cya Nigeria. Muri leta ya Nigeri mu mujyi wa Kagara, abantu bitwaje intwaro bateye ishuri ry'abahungu biga babayo bashimuta bamwe muri bo hamwe n'abakozi b'ishuri. Umwe mu bakozi bari kuri iri shuri yabwiye BBC ko abo bantu bateye iki kigo cy'ishuri mu masaha ya kare mu gitondo kuri uyu munsi ku wa gatatu. Yavuze ko hari abanyeshuri bashimuswe hamwe n'abakozi bane b'iri shuri ndetse n'imiryango yabo, ndetse abakuriye ishuri ubu bari kubara abanyeshuri basigaye kugira ngo bamenye umubare nyawo w'abashimuswe. Ntibizwi neza abakoze iki gitero, gusa ibikorwa byo gushimuta abantu hagamijwe gusaba ingurane bikunze kubaho muri Nigeria, ndetse leta ya Nigeri ni imwe muzibasiwe cyane. Mu kwezi kwa 12 umwaka ushize, abahungu barenga 300 bashimutiwe ku ishuri bigagaho mu mujyi wa Kankara muri leta ya Katsina. Baje kurekurwa nyuma yo kumvikana n'ababashimuzi. Naho ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ku isi OMS gihanangirije ibihugu bitandatu bya Afrika gukurikirana ibibazo bishobora gutuma abaturage babo bandura Ebola, nyuma yo kugaragara muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no muri Guinea. Ku ya 7 Gashyantare nibwo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yatangaje ko Ebola yahagaragaye. Ni mu gihe Guinea nayo yatangaje ko hari abanduye iki cyorezo ku cyumweru. Umuyobozi w'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ku isi OMS Margaret Harris aho yari Geneve yagize ati, twamaze kumenyesha ibihugu bitandatu biri hirya no hino harimo Sierra Leone ndetse na Liberia kwihutira cyane gutegura no kwirinda ko hashobora kuboneka ubwandu bwa Ebola muri ibi bihugu. Agataho ubukangurambaga bwo gukingira Ebola nabwo bwatangiye ku wa mbere mu turere twavuzweho iki cyorezo bwa mbere muri iyi minsi. Hagati y'umwaka 2013 na 2016 abantu barenga 111 bapfuye bazize iki cyorezo cya Ebola muri Afrika y'Iburengerazuba, aho cyatangiriye mu gihugu cya Guinea. Ebola yanduza abantu binyuze mu guhura cyane n'inyamaswa zanduye nk'inkende ndetse n'izindi, hanyuma igakwirakwira hagati y'abantu ihuye n'amaraso yanduye, amazi ndetse n'ingingo. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimira Jeff Niyonzima wari uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbibutse indi gahunda y'amakuru kwari ku isaha 12 z'umugoroba, ndetse ku isaha 3 hari amakuru ku buryo burambuye. Nimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola. Imana ikomeze ibarinde.